Uri kumva urukundo? Dore n'ibiryo birananiye, man. Nari nakoresheje akabenzi none karananiye. Kugutekereza wowe byonyine gusa, umutwe uhita undya. Nagerageje gukunda abandi bahungu, ariko ntabwo bajya bangirira icyizere yuko tugikundana njye nawe. Ibaze ko nkundana n'umuhungu akanzana ubwiza imbere, ambwira ngo wewe ngo ntabwo wareka Stone. Uri kumva aho icyo kintu? Umuniga dukundana arajya kuri TikTok akumva Stone yabaye Stone. Nirirwa nkutuka buri munsi, atari ubu ngiye azankorera ibiki, ibintu akora. Ibaze, Mana yanjye. Umva nkubwire, Stone, unsimbuke, unsimbuke, unsimbuke. Twaratandukanye, imyaka 2 irashize, niburiye umugabo hejuru yawe. Umugabo wese dukundanye ngo ndagukunda, ubundi bimeze bite? What the fuck? We wenda wo gusambana urabimenyereye. Chéri, njye ndi umukobwa, ubyibuke. Ndamutse nsambanye, urabizi simba muri Uri kumva? Igikara, inzobe, umuremure, umugufi, ngo ndi guhangana nawe. Hanyuma chéri, nimara kurwara sida cyangwa nkatwara inda z'ibinyendaro cyangwa nkaregara, abantu bapfa aribo bica ubuzima. Ugasanga utandukanye n'umuhungu aho kugira ngo wiyakire. Baby, ndemera ngiye nkikinisha, sinzigera nsambana. Imana izamo umugabo uri sérieux utameze nkawe, twongere twibanire, twubake ubuzima. Uri kumva? Warantaye, chéri, ngo ndashaje. Ese ubu ndashaje? Abashu, abantu 400 muri hano, ndashaje? Wajyaga unkubita, ariko sito mutapinga. None se reka nkubwire, sito, ubu bari abakobwa bose waterese bandusha ubwiza cyangwa bandusha amafaranga cyangwa bandusha guhiga? Ariko sito, uribuka turya irindazi na supadipe mu cyunamo, njye nawe turi mu nzu? Urebe urukundo nagukunda. Ahubwo abagabo nimunanyirwa, nta nubwo mushima mwangegeramo. Ndogenda mutuka, mbabarire. Njyewe nawe ndabyibuka, ubwo nari mfite ibikire, man, byari byaransariye, birirwa bimpamagara ngo njye kubisura, kubera ko twari turi mu cyunamo tutari gukora, ngo nigende njye kubasura, nkanga, nkavuga ati umugabo wanjye niwe nzapfira, niwe nzagwa inyuma. Tukarya amandazi na supadipe. Urabyibuka ibyo bintu? Mbikwibutse, sitayiro ntazabibona, tebagare. Erega niwe watumye ngira umunwa, niwe watumye ngira amagambo. Ujya wihangana nimba naremeye nkicara nkarya irindazi na supadipe, sito, kandi mfite umugabo wakamaye nahaye rimwe akata ngura stock turya ukwezi mu nzu. Ujye umenya ko nagukundaga bya nyabyo. Umva, uzirukanka mu bagore nka 500. Umva, nta mugore uzabona uzagukunda nkanjye. Wenda ushobora kuzamubona pe, ariko nawe ubundi se wamukura hehe? Njye ninjye mugore wambutse nkajya za Kongo kugukobokera. Ninjye mugore wahunze igihugu, nkagurisha ibintu byose byo mu nzu, nkajya i Bugande hejuru yawe, man. Ninjye mugore wagukuye mu bukode dukodesha tukagira inzu. Uzi impamvu nagurishije iriya nzu ababyeyi banjye bampaye y'igahanga? Chéri, nari ndambiye ukuntu twishyura inzu. Uri kumva? Ndavuga ati reka ngurishe imitungo y'ababyeyi banjye, tugure inzu, tube abasirimu. Ibyo ngibyo turabikoze, amafaranga atangiye kuza, tuvuye mu bukode, stress zirashize, ufite akazi, mfite akazi, tayari ubu utangiye gusambana. Dore ubu Yuga ari hehe? Yuga ari hehe? Yuga ntari muri gereza, ntabwo ari kuzira kariya kabando kiwe. Ariko cyakora ndagusengera ntibazagukura. Ahubwo abagabo nimunanyirwa, nta nubwo mushima mwangegeramo. Ndogenda mutuka, mbabarire. Njyewe nawe ndabyibuka, ubwo nari mfite ibikire, man, byari byaransariye, birirwa bimpamagara ngo njye kubisura, kubera ko twari turi mu cyunamo tutari gukora, ngo nigende njye kubasura, nkanga, nkavuga ati umugabo wanjye niwe nzapfira, niwe nzagwa inyuma. Tukarya amandazi na supadipe. Urabyibuka ibyo bintu? Mbikwibutse, sitayiro ntazabibona, tebagare. Erega niwe watumye ngira umunwa, niwe watumye ngira amagambo. Ujya wihangana nimba naremeye nkicara nkarya irindazi na supadipe, sito. Kandi mfite umugabo wakamaye nahaye rimwe akata ngura stock turya ukwezi mu nzu. Ujye umenya ko nagukundaga bya nyabyo. Umva, uzirukanka mu bagore nka 500. Umva, nta mugore uzabona uzagukunda nkanjye. Wenda ushobora kuzamubona pe, ariko nawe ubundi se wamukura hehe? Njye ninjye mugore wambutse nkajya za Kongo kugukobokera. Ninjye mugore wahunze igihugu, nkagurisha ibintu byose byo mu nzu, nkajya i Bugande hejuru yawe. Mana, ninjye mugore wagukuye mu bukode dukodesha tukagira inzu. Uzi impamvu nagurishije iriya nzu ababyeyi banjye bamaye y'igahanga? Chéri, nari ndambiye ukuntu twishyura inzu, uri kumva? Ndavuga ati: "Reka ngurishe imitungo y'ababyeyi banjye, tugure inzu, tube abasirimu." Ibyo ngibyo turabikoze, amafaranga atangiye kuza, tuvuye mu bukode, stress zirashize, ufite akazi, mfite akazi, tayari ubu utangiye gusambana. Dore ubu Yuga ari hehe? Yuga ari hehe? Yuga inari muri gereza, ntabwo ari kuzira kariya kabando kiwe. Ariko cyakora ujye ndagusengera ntibazagufunge.